gusura umugore agahita aguperezanta umugabo we ngo muye muganire. Te ganas de conocerle, era verdad. Nahoze nifuza guhura nawe musore. Urebye hakurya hari na bodyguard. Nakumvisheho byinshi. Muy bien. Nakumvisheho byinshi pe. Yarikanga, baramuzi. Me pregunto quién le ha hablado a usted de mí. Ese ninde wamvuzeho? Arabanza amwereka ifoto ya cya gikombe bibye muri season ya mbere. Season ya mbere ku gasobanuye films.com, nimba utarayireba wasubira ukabanza ukayireba, ukagaruka kuri ya kabiri. Uri umuhanga, uburyo wibyemo igikombe mu Bufaransa narayibonye. Que es usted un genio. Uri umunyabwenge cyane. Admiro su talento. Impano yawe ndayikunda. Sable. Uburyo ukoramo kariyeri yawe, nta wundi muntu mwahatana. Una sola pista. Ufite ukuntu wibamo ntusige ibimenyetso inyuma ngo polisi izanakurikirane. Señor Duque. Ibintu byose uri kubimbwirira iki? ¿Me amenaza soterrada? Uri kuntera ubwoba? Por no se equivoquen. Oya, wanyumvishe nabi. Chantajeando. Njye nta mpamvu ufite yo kugutera ubwoba. ¿De dónde está ese cáliz? Nta nubwo nshaka kubaza igikombe wibye mu Bufaransa aho kiri. Y buen amigo mío. Nubwo cyahoze ari icy'inshuti yanjye, ariko niwe wihombeye. Yo soy un auténtico admirador. Urabibona ko nejejwe n'akazi ukora. Y por eso le he traído hasta aquí. Niyo mpamvu nagira ngo uze hano. Quiero ofrecerle un negocio. Hari ako nshaka kuguha. Robe para mí Hari ikintu nshaka kujya kunyibira. cuadro de Leonardo da Vinci. Utagira ngo ujye kunyibira igishushanyo cya Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci, uyu mugabo ni umuhanga cyane, ni umushushanyi wabayeho mu mateka. La Dama del Armiño. Ndagira ngo unzanire icyitwa The Lady with an Ermine, ni igishushanyo cye. Esa obra. Wigeze ucyumvaho? Los cuatro retratos de mujeres que pintó Icyo ni kimwe mu bishushanyo bine yashushanyije by'abagore. Cracovia. Original y'icyo gishushanyo iherereye ahitwa Krakow. Czartoryski. Czartoryski Museum. Qué maravilla. ¿Ves? Uri umuhanga. Uyu musore bivuze ngo ibintu byose by'agaciro abazi n'amamize biherereyemo, ku buryo yajya no kubyiba. Igishushanyo cya da Vinci biba bihenze. Sevilla. Icyo gishushanyo bagiye kuzana hano muri Sevilla. El Renacimiento. Bakimurike mu imurikagurishwa. Antiguo convento de la Merced Calzada. Muri Merced. El Museo de las Bellas Artes. Iyo musée nayo ndayizi, ibamo ibintu byiza. No que esa dama venga. Ndagira ngo icyo gishushanyo rwose ukinyibire. Es Icyo gishushanyo cy'igihatari kigiye kuzanwa inaha, nahoze nkirota. anhelo. Nahoze nkirota pe, kinyibiri. He! Yo anhelo. Me dice. Umukinga arambwiye ngo yahoze arota icyo gishushanyo sha. Penta como si yo fuera el Ngakunda akazi nkora nk'aho ndi papa sha, ngakunda imirimo yacu. Wumve umugabo, umujura yaje yarakaye, arababaye. Umujura yagiye azi ko agiye guhura n'umukobwa hakaba hanashya, bahita bamuhuza n'umugabo w'umukobwa. None ngo abashwe no kuba umugabo yamubwiye ngo dukunda akazi ukora, ngo umuginga akunda akazi nkora, ndi papa. Ibaze nawe ko uri umujura ariko ugahura n'umuntu akubwira ngo akunda akazi ukora, wahita wumva ko uwo muntu ashaka kukurya. Y me ha hecho una emboscada. Nta muntu ukunda akazi umujura akora. Por engaños.